Yeah, please. You know what I need to tell you? Oh my God. Sasa We nyoko, mama, Akili huyu ni gitifu. We nyoko, ibi ni ibiki? She iyi si ya nkoko yacu nk'ubu kimaze igihe iminsi ike tugaho. Nkoko yangu we, nkoko yangu ube mumu. Nkoko yangu kuza kwiba inkoko hano nibyo bari kugira cyase nyoko. Izindi ziri? Izindi ziri? Data, reka mbwire ntuze we. Izindi ziri? Nuko umukubita umuyobozi w'umudugudu. Narazibuze, narazibuze. Sasa ibi nibyo mbamubwira. She, nuko twirirwa tuziba. Ari Ubugari tuburisha bunyobwa. Wari ujyanye he? Nari nyifashe ngiye kuyimya ihene. Ndimo satani. N'ihene yaje, n'ihene yaje. Ayiwe. N'ihene yaje. Ayo mwanyumvisha ko n'umuyobozi w'umudugudu. Iratwite cyangwa? She, lakini Bandangiye yuko hano haba intuzi ikimasa. Urasoza ngo biriya bintu. Cyakoze neza. Ntabirenze, niko kazi kacu, niko kacu. Kamwerekeze nyine dusohoke, mwerekeze hano. None se sho nyine ko Agenda kwishyura, rimwe kwishyura biri busa. Ese twabonye ugomba kunyishyura shi? Angahe? Ni 400. 400 turi kuvugana hanze, nta kibazo. Nyine urabanza unyishyure. Nta kibazo, nibwo duhagarara tubivuganire, sibyo? Nyine banza. Tubivuganire hano hanze nyine, hari ikibazo se 400? Nyine. Ntugire ikibazo, amafaranga ntabwo arabuza gusa 400 ntabwo ni menshi. Oya, nyine 400 Tubiganireho nyine. Jewe nari numvishe yuko hano mufite ihene, nako nari numvishe ko mufite Cyagiye inkoko. mpimaka muri za nkunga nenge kwa abaturage, numve cya kibazo, kumbi ni umusenzi wazagutwima inkoko wenyine. Mama. Buno ukora mu gikoni urazibaga. Uzi se, dore ukuntu She, bimeze. burya ni umutetsi. Uyu ni igiti, uyu ni numvaga ngo ni igitifu, ngo ni Umutetsi. Ariko umva amahirwe. Okay. Uvuga iki? Ni umuti nari nzi gufata. Uyu Ni ntabwo ari umuti umuco nari wo nzi. guhereza abaturage. Uyu mureka gukubita kwihanira muri leta nibye. Imana igomba guhana abantu nk'aba. Haguruka, haguruka, haguruka! Ibi ntabwo byiba byemewe, tukijyane kijye kuba cyatwemereye kivuye cyo nyako. Reka dusohoke nyine tubiganireho uhagaze nyine. Okay, nyine nyishyura nahe? Ariko meze neza, ni fresh kabisa. Erega niko kazi kaba kanziye, chéri. Aga ngo nangahe? 400. 400 nanjye ni ikibanza naba ngiye kugura. Ntabyo wambaye hejuru kandi ikibanza uri kugura. Siko 400 umwe igura ibibanza bitatu hariya. Uri sérieux? Umva rero. Amajije atangahe? Usumba 400 ntayaguha muri n'umwereka. Oya, ibyo ntabwo bishoboka. Urahitamo ko nguma aha cyangwa ukampa Ni amafaranga. iwawe, ni iwanjye. Ibyo se birandeba? Mu mafaranga wibuka. Ndaguhomora. Ubwo niwe ndi buhere. Niwe ndi buhere. Oya, ndashaka amafaranga. Ndaguhomora. Ndashaka amafaranga yanjye. Ndaguhomba. Ngo iki? Wandaye hejuru kuko utari bunyishyure. Oya, mva imbere, urampa amafaranga. Mpa amafaranga yanjye, ntabwo ndi busohoke muri ino nzu. Ntabwo iki? Niko munsi wandaye. Ntabwo ndi busohoke. Ntabwo narenga hano. Ntabwo ndi burenge hano. Ntabwo ndi burenge hano. Ntabwo ndi burenge hano utanyishyuye ariko. Nta muturanyi urahatura. Ibyo se ni ibiki? Ntabwo ndi burenge hano Ubwo utanyishyuye. madamu wanjye aramutse ashaka gusanga hano. Madamu wanjye hari iki? Uzi ibintu akora. Ibyo se ni ibiki? Reka mbwire satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire genda kubwira ngo. Uzi Ugomba igihano. kugenda uvuga ngo Uzi igihano. Ugomba guha kubwira abaturage. Njye giti ntabwo nzongera kwiba abaturage n'ikimenyimenyi n'iby'inkoko kwa she. Jewe gitifu ntabwo nzongera kwiba inkoko kwa she. Fata nyoko, twagiye. Byoroshye, amafaranga njya kuyareba hano ku muhanda tunajyana kugira ngo unanyizere, sibyo? Umva, ntidupfe ubusa ariko. Ntabyo gupfa ubu, subize se ushobora ikeza, subize se we mutema amashyushyu mwana. Ngwino tujyane mwana, sibyo? Wowe ntugire ikibazo, sibyo? Njye Mana, ariko mana, iyo mikino mana ntabwo nyikunda. Nta by'imikino, nta by'imikino. Ntabwo ushobora. Uzashyira amazi. Ruriya ni Nahise mera neza ruriya ni rwose. example chérie. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibiha Njye gitifu ntabwo nzongera kwiyumva ko kwa shehe. Vuga cyane. Gitifu ntabwo nzongera kwiyumva ko. Umuturage uyobora abantu Njye wowe. gitifu ntabwo Ntabwo nzongera nzongera kwiba abaturage. ntabwo nzongera kwiba abaturage kwa shehe. Bivuge cyane, bivuge cyane. Ntabwo Ntabwo nzongera kwiba abaturage kwa shehe wacu. Ntabwo nzongera kwiba abaturage gitifu kwa shehe. Ayiwe, ayiwe, ayiwe. Aha, none narabuze. Warakinye nta kibazo. Oya, tunye amaziko. Wowe uri Afande iki kintu. Gute gute gute. N'ibiki n'ibiki n'ibiki. Uyu si gitifu. Si wo muyobozi mwitoreye se? Si wo muyobozi mwitoreye? Nanjye wa mwari nanjye Ariko ni ukuri pe mbasabye imbabazi bajya ku. Afande, akora akazi kawe. Afande, afande twabagiye inyuma kuko umutekano wayo iki kintu kidufatire kabisa. Inkoko zanjye zarashize. Ayiwe, Kubita. Uyu ntabwo yabura. munabara, munabara, we, ndapfuye, ndapfuye, we. Ayiwe, ndapfuye, we. Ese abaturage bamutoye se? Ayiwe. Twawushyizemo. Iyi ngurube, we wa ngurube. Mumbabare ni ukuri ni uko nari nkeneye n'ibebe nafashe wenda inkoko wenda inkoko wenda yari kuba igize Uko bakwijogoroje. Baranzeye. Hariya shefu. Afande ntagucike. Oya, ntabwo yaje. Ntagucike afande, ntabwo yaje. Nanjye ngenda imusogera inyuma hariya urabinywera Kuramo we. Ya mapira ya. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayiwe, Kuramo. Gira vuba. nkuremo Kuramo. zose. Bamwe abaturage. Iyo ni inde hano ngaho? Gitifu wacu. Gitifu w'akagari kacu. Ni igiti. Bagiye Gitifu inyuma. nawuzuye. Iyo giti y'umudugudu. W'akagari ndetse n'umudugudu gusa w'akagari. Mwamutoye ryari? Twaramutoye, tumugiriye icyizere. Ndabaza wowe. Twamugiriye icyizere. Wowe shefu wowe. Yego. Wowe mukuru nkaba ubona abantu bose ari abana. Ubona umuyobozi mwamushyizeho ryari? Twari twamwizeye afande. Eh? Twari twamwizeye. Ari mwamwiza. Yaje atwishushanyamo. Ku buryo Azajya kwiba akora amakosa. ku buryo kwiba inkoko umuzi kandi ari gitifu wayo. Niko sha. Ikara inkoko zanjye. Witwa? Banyita gitifu. Eh? Bakwita? Niko ndamubaza nawe ukamusubiza. None se, icyaha kiri kirajya kuri wowe cyangwa kirajya kuri wowe? Afande. Ariko bakwita Nacecetse. Hindukira neza tukurebe. Ayiwe, ayiwe. Gitifu wacu. Gora igiti. Rebera gitifu. Rebera gitifu. Rebera Niko. gitifu. Inkoko burya ubundi. Wasanga yaranayihiye. Ntabwo gitifu wambara ingofero z'abatetsi. Z'abatetsi. Nabuze inkoko Buri zanjye. giti. Ntabwo uri umuntu wishushanyije wigize hejuru. Sutama. Nta nubwo ndi gitifu pe, baranambeshere. Sutama. Afande rakine. Sutama wowe. Rakine. Eh? Inari mabi. Ayiwe, Gisambo. Gitifu twitoreye. Yereka. Eh? Ayiwe. Afande. Afande rushaka kumwambikira akariso yiba yarimo kuvamo imibu. Afande, Ari kuvamo imibu. imibu kabisa. Amba mwambike afande. Ari kuvamo imibu. Inkoko yanjye namufashe. Ahubwo ibyo ntabwo Yaba witonze nababonye kandi. Kugura inkoko njye. urampa amafaranga. Nabibonye ndabivuze. Uranyumva neza, wumva nta kintu uzi unambwira. Ari bene wabo bashimana n'ubu. Uranyumva neza, wumva ibyo ngibyo ntubimbe, ahubwo mpereza amafaranga. Ujya kureba Mpereza Gitoya. amafaranga yanjye. Ugende kwa Gitifu. Warandaye hejuru, ujye ntunyishyure. Ujye kwa Gitifu. Wandaye hejuru. Umva we. Uretse banze mvuge. Umva banze. Wari utwaye moto. 2400. Ese yiki? Eh? Wakozamo rimwe. Rimwe gusa, rimwe ariko. Njye nakubajije. Twakuye umugabo ugenda ukuntu akifasha agashaka umukobwa, ariko umukobwa rero nawe. Ese kumbi nicyo kibazo namwe mwemuje muzanye n'idoro? None iyo nguye agushaka 400. Narinjira kureba gitifu anyungura icyo kibazo nk'umuntu wo Afande, none hari ikintu afande, Hano hari ndi ikintu kumwe n'abaturage muri rusange, mwese Oya, muhuriye mwa mu kibazo bavandimwe, mureke mbabwire. Ubujura, ubusambanyi, reka mbabwize Afande, ukuri. mureke mbabwire. Umva, mwese ndabona ndi bubajyanire rimwe namwe usigaye. Ariko uranjyana yanyishyuye, uranjyana yanyishyuye, ibyo ubyumve. None ibyo Arabanza Uyu mukobwa ko Urabeshya, ibyo ni iduka. Hahandi umuntu yica undi mu nzu. Yahashye, yahashye. Tuza. Yaranyishe. Umva, urahitamo kuyama cyangwa ukangira umugore. Ubukwe mbaba. Ese musore, wabikoze, wakojeje? Rimwe 400, wowe watanga 400. Bayice. Bacitse. Bacitse harya, we ntabwo wihisha bajya Ngo bace. Ubu se wowe bacize Gitifu ni wowe nari gukemura ikibazo cyanjye. Uzi ikintu kigiye kubangaha? Yego. Mwese buri wese agiye kuvuga ikibazo cye, ibintu bive mu nzira. Bitabaye ibyo, uri mu cyaha n'utakirimo murajyana, uzajya kuri RIB kujya kubivuga. Afande, urabanza wumva icyanjye, nshaka kujya no kwireba Yaranyishe. umwana. Yaranyishe. Urabanza wumva icyanjye, ndashaka Ikijyanye kwireba n'uko umwana yanjye. Umugore mbabara ngiye gukora ubu. Kagurama amatako, wandaranyuze uko nta mugore ufite. Ceceka aho ngaho, ceceka. None ituru y'uno mutipe yandongoye guhera saa 1, ituru yayirangije saa 9, none uri kuvuga ngo ntabwo nyishyuye. Oya, bazi. Ntukine nanjye, urayampa. Oya, ngwiki? Andi makuru yo gukozamo. Warongora gutya kuri kurongora umukecuru wawe se, Twabyumvishe. bro? Mwese muceceke. Bafanda, umubwire abanza mbarire, njyane yayambaye. Tuza. Uranjyana yayampaye. Ariko nari Ikibazo narabikoze. ikibazo cyanjye ni uko hano mutuye mu muhe mudugudu mwebwe? Njye ntuye mu mudugudu wa Kibere, burya ino mbirongora uranyishyura. Nakojeje. Muri iyo yose waje muri Afande, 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 afande. Ako afande, iki ni ikibazo. None se ndumva ikibazo cyandendeka icyaha. Ari muri Nyabintu asinze hano, ko turi muri contrôle, wavuye yo kumara. Navuye yose, ngenda. Tuza, tuza, abandangamirwa babyumvishe. Afande agomba nyishyura indangamirwa reka. Ariko niko babita indangamirwa. Umugore. Nose. Mutuze rero, mutuze aho gato tuvugane. Inkoko zanjye. Mutuze, tugiye kubanza tubanze ikibazo cya gitifu, sibyo? Namwe icyaha mukigezanye. Turi kwiga gitifu, urafite ikihe kibazo? Hinjiye kurengera gitifu, urafite ikihe kibazo? Inde? Ko yicaye hasi. Ikibazo cyanyu ntacyumvishe. Nimba numvishe mwakozanyijemo, nanjye mfite ibyo. Mwari muje gutanga ikibazo kuri None se Ibyada gusa. Byagenze ute? Uyu ni gitifu namwe wane. Twakuyemo inkweto, byagenze gute? Mbe wa mwana we. Batubuzanye ikibazo cyacu, abasobanura ikibazo cyacu. Papa, bimeze bite ko mucunguye inkoko muri karitsiye? Nibyo cyangwa si byo? Ariko se ubundi wowe ninde muntu uguhuritiye aho uri? Ubwo wowe ibyo ngibyo babikureba akosha ubu kandi wasanga Ariko usigaye udusabye ukajya kwiba. Nta papa ufite, nta papa ufite. Uyu ni so ufite umwana. Inkoko zanjye iwanyu mwaraziriye pe. Wageze hano ute se kandi wowe? Umugabo wawe yanyishyuye, nimba ari n'umugabo nawe, nimba ari n'inda yawe, uvuge yanyishyuye, uvuge Hinjiye yanyishyuye. kureba ikibazo cya gitifu. Umva, ni indaya yanjye. Karabaye. Baraziranye. Uvuge yanyishyuye, nimba Yawe ntayaraga. nawe. Ako nawe mugenzi w'uyu mukobwa. Nibagiwe kubabwira ngo muzaze mu bukwe bwanjye. Reka, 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 reka! Ejo wabera umukwe uri ujya mu ndaya, ujya mu ndaya ukabera umukwe. Reka, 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 jyewe Turabimenya. Kuko wiba inkoko. Turabimenya yanyishyuye. Papa w'uyu mukobwa wowe. Ibyo ntibikureba, ujya kurongora. Umva sisi, turabimenya yanyishyuye kuko dushaka urubana. Nawe wawe baramubona. Reka mubwire, reka mubwire, reka mubwire, reka mubwire ukuntu bimeze. Umva, wait, aka kanya tugomba gushakana mu gihe utaranyishyuye. Y'umugore wanjye namushyigikiye. Waranyicundeye. Ntabwo wambaye. Ntabwo wambera umukwe, ntabwo wambera umukwe, ntabwo wowe wambera umukwe. Sinagufata wowe uri indaya. Wajya ko. Ongera uhaguruke ngo ntuze bro. Fande dukemura ikibazo vuba. Ntubyizere nagusabye Umva umukobwa we, twahuriye mu muhanda Shide zikwakwizihiye. Ubu nanjye twahuriye mu muhanda. Gahuzwa n'iminsi murabanza munyishyure. Reka twumvikane. Muragahuzwa n'iminsi murabanza muyange. Wemeretse. Afande banza utabire amafaranga. Nawe. Bazanakurabura urangira nabayampaye. Niko wa mukobwa. Kumva fani. Amakuru yawe. Ni meza. Umeze neza. Iyi ni cyane. Uyu ni papa wanjye. Ni papa wanjye. Uriya badata gukora. Igitifu. Nawe uriya wakoraga mu kazi. Uriya se? Uriya ni sheri wanjye dufite ubukwe. Sasa wowe ufite ubukwe ukajya mu nda. Reka reka reka. Umva. Uranyishyura. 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 Sheri wawe. Mubatandukanye mu Rwanda. Afande uri kubibona. We, urajyana. Wemeretse. Mwemeretse. Afande sindeba. Aranyishyura. Lakini unafata ala kubarikie ala kubarikie ala kubarikie Ntabwo ari mwe ndi kubwira. Uri kumfata uri kubarikie. Ntabwo njye naje mu bibazo byanyu mwese ngo murwane. Wowe wicaye aho ngaho muri. Fande abantu bari bageze mu muhanda. Baricana, baricana. Sheri wamwitangiye ngo uyamese. Afande gitifu kagiye. Dore nguyu hano. Umwihorere. Ni mwe mutumye agenda. Yatwaje mu kibazo cya gitifu, hajemo ikindi kibazo, murasereye mwese murivanze mutumye wari wanzanye aha ngaha agenda. So noneho igisigayeho mwese nta n'umwe uvuye. Murajya kuri polisi tujye tubafunze tubanze dukorere operasiyo gitifu nawe. Tubanze tumenye nyiri umudugudu. Uyu nguyu. Urumva? Natwe We, Wowe urampamagana neza. Ubwo urabafunga bose. ako badufungana turi kumwe. Ikibazo muri kucyumva. Afande lakini Hano hari uramfungana abantu n'inkoko zanjye, bafitanye uramfungana na ibibazo gitifu. mwese. Ibigendere. Muzajye hehe? N'abaturage. Shida ni mbili. Afande. Shida ni mbili. Mama. Unafunga inkoko zangu, urafungana na akabati ngo bagiye kudufunga. Iba bafunge kuko nyina. Nabyo byari biri. Afande ubwo nyerekane. Wowe gitifu yakwibye inkoko iwanyu. Yes. Iwanyu. Ngo kuri polisi. Haje. Batujyane kuri polisi. Murakoze ubwo tuzaza ubutaha. Ye nta Nanjye igihe. Sasa Nta kintu nakoze. Abaturage ntacyo mwakoze. Mujye ndasigara. Urakoze. Afande murakoze. Ngiye gusigarana n'aba babiri. Sasa. Ese bigenze gute? Gitifu mumukureho. Gahunda Agomba kuvaho. Gitifu agomba kuvaho. Murimo muranyumva mwebwe babiri. Mwe nsigaranye nabo mu bibazo byanyu. Sibyo? Muramwishyura, muramwishyura. Ufite kesi zingahe? Yewe, yewe kutamwishyura. Hano mu kanya yabuze umwana wawe. Hano hari ikintu kuri hasi. None se ni gute agomba kubeshya? Ese ntabwo wapi? Ariko ushobora kuba ufata n'abana bandi kubeshya. Oya gitifu. Buryo runarongora. Afande reka nkubwire. Afande reka nkubwire. Afande reka nkubwire. Urupfu rwiza we. God have mercy upon us. Ahubwo niwe Afande uretse kumujyana ataranyishyura se. Uretse kumujyana ataranyishyura.